Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje aba n'abazuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mugiye gitaha mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu mwami Yesu tugushimiye ijambo duhaye ngwino wigishe ubwoko bwawe kandi buri wese yunguke mu izina rya Yesu amen ijambo uwiteka Imana ampaye ni ijambo riboneka mu Batesalonike ibambere igice cya kane umurongo w'icyenda aravuga ngo ariko rero ibyo gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana ngo ariko rero ibyo gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana iri ijambo rivuga ku rukundo Yesu muzo ko agiye avuga ku rukundo ndetse hari abamaje ati mu by'ukuri ati tubwite kuri ushe yandi gukomera yibwira ngo mbese amuteze umutego no kumurusha ubwenge n'iki byose Yesu arababwira ati ukundishe uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda mbese mu yandi magambo amategeko yavuze amategeko abirwa gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe nk'uko tubizi amategeko y'Imana Imana yatanze ubundi ni icumi itegeko rya mbere kugeza ku rya kane aya mategeko areba mu by'ukuri ku ajyanye n'Imana cyane cyane ariko amategeko akurikiyeho ya gatandatu ajyanye n'abantu bagenzi bacu cyane cyane nanga rero Yesu yavuze ko ukunda uwiteka hanyuma kandi ugakunda na mugenzi wawe mu yandi magambo hose hazamo urukundo ushatse wavuga ko itegeko rya Yesu ari ugukunda urukundo gukunda abantu cyangwa se gukunda Imana no gukunda abantu byose bivanye no gukunda urukundo nirwo rufatiro rw'itegeko rya Yesu ushatse kugira rimwe urukundo ahangaha rero Yesu ari kuvuga ati akoresheje nyine Pawulo ngo ariko rero ibyo gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana hano ari kuzamo bene data reka ntibwire bene data yandi ari kubwira abandi bose uretse ko nawe bibareba ntimugomba kubyandikirwa gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana Aga nyuma akabwiye ati ibyerekeye gukundana cyangwa se gukunda abandi cyangwa se gukunda bene data ntabwo mu by'ukuri mukwiriye kwibwa mu byandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana uyu munsi turafite ingero nyinshi zigaragaza urukundo rukeya mu bantu muri rusange uyu munsi dufite ingero nyinshi zigaragaza n'urukundo ruke mu bavuga ko bakijijwe uyu munsi dufite ingero nyinshi zigaragaza ko no mu bakozi b'Imana harimo ibimenyetso byerekana ko harimo urukundo ruke ndetse harimo n'inzangano hamwe na uyu munsi dufite ibimenyetso byerekana ko turi mu minsi y'imperuka mu rukundo rwa benshi ruzakonja ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko turi mu bihe by'imperuka urukundo rwa benshi ruzakonja ruzagenda rukonja abantu bagenda bagabanya gukundana no mu bakijijwe bigenda biboneka gutyo ko urukundo rwabaye rukeya abisi nibare bamwitorero naho basange nta rukundo ruhagije rukibamo
nibarandi mu bakozi bibana none ubwabo nabo babone harimo ikibazo cy'urukundo ruke ndetse n'inzangano hamwe na hamwe ko turayibona ubu ngubu social media ibintu byose byagiye hanze iyo turebe ukuntu abantu baterana amagambo abakozi b'imana iyo turebe ukuntu abantu bakijijwe umwe asebye undi n'agasebye undi iyo turebe ukuntu umuntu yishimira ko yahuye na kabura udakishimira ati nakana kanawe ugasanga mbese byabaye ibyishimo ko hari ikibazo cyavutse kuri mwene data anaha ibyose ni ibintu byerekana urukundo rukeya ariko Pawulo mukubwira hano abwira abatesalonike ati mwebwe ntimugomba kubyandikirwa ibijyanye no gukunda kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana mu kanya twabonye yuko mu by'ukuri amategeko Yesu yavuje mwabiri gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe ushatse banavuga ngo gukunda nicyo gihatse ubundi Imana n'urukundo n'Imana n'urukundo mu by'ukuri natwe twagombye kuba turanga n'urukundo kuruta ibindi byose kuko ukunda ntiwamuhemukira ukunda ntiwamukorera ibibi nk'ibiri gukorwa muri iki gihe tuzi ukunda ntiwamwica ukunda ntiwamufungisha ukunda ntiwamuvuga nabi ukunda ntiwamusebye ukunda ntiwamugirira ishyari ukunda ntiwamugirira inzika ukunda ntiwashaka kuburyo umwakisha umwanya we mu buyobozi ubunubu ukunda ntiwamuhemukira ukunda ntiwababaza abana be ukunda ntiwababaza ababyeyi be ukunda hari ibyo utakora rwose urukundo rwabaye rukeye neza urukundo rwari ruke mu isi muri rusange hanyuma rube na ruke mu itorero koko neza urukundo rwari ruke mu itorero kandi noneho rube ruke no mu bakozi b'Imana twigisha abantu turigisha iki nta rukundo turigisha iki niba hari ibintu byerekana ko twanga abantu duhereye no kuba dusengana umuntu yanga abantu basengana ya wanga umuntu musengana mu rusengero rumwe umukristo yanga umupastoro we umupastoro yanga umukristo we abanyamasengesho umwe yanga umunyamasengesho mugenzi we muri korari umuntu yanga baririmbana mu ijwi rimwe urukundo rwananiye abantu mureke bene data dusaba urukundo Pawulo hano ari mu kuvuga ngo nta nubwo mukwiye kwirirwa mubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana uyu mwanya Imana impaye ijambo cyo kugira ngo nibutse abateze amatwi iri jambo ko gukundana bigomba kugaruka mu mitima yanyu mwongere mukundane mukunde bene so ndetse mugende mukunda n'abandi bose n'abadakijwe mu bakunde mwirangwa n'inzangano mwirangwe n'urukundo mugire igihugu kirimo urukundo kirangwa n'urukundo abaturage abantu bakundane abasenga mukundane n'abadasenga mubakunde mukunda abantu bose mutavangura ariko cyane cyane muhere mu nzu y'Imana ariko n'abandi mubakunde ariko noneho kuko na Yesu ngo arubwishwa ngo Yesu yakundaga n'abandi yarabakundaga ariko ari wakundaga cyane kunda abantu bose noneho ukunde noneho cyane kurushaho abo mu nzu y'Imana bene data mukundane urukundo ntawe rwishe gukundana ntawe byishe ahubwo abantu bishwe n'inzangano bishwe n'amashyari bishwe n'inzika bigenda bimunga n'umubiri w'umuntu umuntu akuma ahagaze kubera inzika imubamo kubera inzangano zimubamo umuntu akarya ntahage umuntu akarya ntatora kabiri kubera ko ahora ahangayitse yifuriza mugenzi we ibibi wifuza kuhemukira mugenzi we ibyo ngibyo bibabaza no gusinzira mwatoye agatotsi mugasinzira mukaryama mukaruhuka neza muva n'ibintu by'inzika mu mitima yanyu n'inzangano n'amashyari mugira n'umutima uguwe neza muryame musinzire neza ubugeka mu gitondo ujye mu turimo twawe utaraye wibaza uburyo wahemukira umuntu mushaka amaruzi mushaka ibintu byose byahemukira umuntu ibyakwica abantu byagira gute muve mu bintu bibi mukundane nicyo Yesu ashaka hano Yesu mukuvuga ngo ibyo ntabwo mukwiye kubyandikirwa kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana sigira mukubigisha gukundana ahubwo mwabigishijwe n'Imana Imana yabigishije gukundana n'ubira cyabigisha gukundana ni mukundane mukunde bene so mukunde n'abantu bose isi yacu igira amahoro ibihugu byacu bigira amahoro amatorero yacu agira amahoro mu ngo zacu haba amahoro ahantu hose haba amahoro mu kazi tugira amahoro mu mashuri tugira amahoro mu bucuruzi mu isoko tugira amahoro urukundo ruganze imitima ya bose nicyo mbifurije mu izina rya Yesu mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe
suka urukundo mu bantu suka urukundo mu itorero ibintu bihinduke byiza kurushaho mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe